Patrick Bomba. Urukundo ayi wowe nahisemo urukundo nagukunze gwasabye eskari kubona ubwiza bwawe gwasabye eskari none nchuti nkunda yorohera unyicisha urukundo ayi wowe nahisemo Mazamuka, mazamuka, ikambora kukukurikira nahagera ukamanuka nkakurora nkashoberwa Aha Ese kuki ugiye gura n'abandi wambara utumini Ibyo naza kukurora kambara amapana None nanjye wanyoroheje Urukundo nagukunze Gwasabye eskari Kubona ubwiza bwawe Gwasabye eskari None nchuti nkunda Yorohera unyicisha urukundo Ayi wowe nahisemo Mwisi harabari beza Ariko nawakundutira Rwanda harabari benshi Ariko nanumuguhiga Nyemerera unkunde ngukunde ukundwa kaze Nyemerera unkunde ukunde ukundwa kaze Urukundo nagukunze Gwasabye Kubona ubwiza bwawe Gwasabye eskari None nchuti nkunda Yorohera unyicisha urukundo Ayi wowe nahisemo Yorohera unyicisha urukundo Ayi wowe nahisemo